Igihe nasigiye imyenda n'ubu nturayirangiza. Ndi kuyifura vuba vuba, ndaje mu kanya nyirangize. None se hari ikintu nshaka kumenya: iyi jaga ko nyikuye mu byombo, yari yogeje cyangwa ntiyari yogeje? Iyi ntabwo si ibyombo, ntabwo ndabyoza, ndaje mu kanya mbigize. Ubundi uba ufite ubuhe bwenge? Nta soni, washyanuwe. Njye nahereye nkubwira ngo urandambiye, urandambiye, aho kugira ngo nkubwire ikintu ntugikora, aho guhora untesha umutwe gusa. None se ko Reba ukuntu ibi bintu bisa. Iyi myenda nayisize kuva ryari? Ndakubwira inshuro zingahe? Wambabarira Reba ibyo basi, bya ndakwinginze igisiga basi, cy'urwara rurerure kimenye. Basi Ibyo reka bintu nanjye- ufite byanatuma ufura. Ndaje, ariko nyirasafari nawe. Mbabara basi. Nkuriramo inkweto, wanshinze iyo nkuriramo ibyanjye, nshinze iyo mukatsindwa hano iri shyano ry'umukobwa ngo yanyambara ibyanjye. Ndavuze ziba aho ngaho, wamaze, nta soni, hano iri shyano ry'umukobwa ra. Basi ndakwinginze, reka Toka, ndavuze ngo wansabye. None hambare kabiri ibintu bivuye aha ngaha, uze ujya koza biriya byombo. Ndavuze ngo none uratinda, ndaje nakwereka, nakuburetse nze sha, nze nkwereke. Ese uyu mugore ko kubashaka iki mo kabyara, ko ngerageza gukora buri kimwe cyose ansabye? Ubu Mana, wambabare ukandengera, ariko ntacyo. Mana, umpe umutima ukomeye, reka nkore ibyo nsaba vuba vuba, nta kibazo. Urimo rwiyenzo wawe basi, gusa iyi si irananiye pe. Gati.